Gusinzira ni igice cy'ingenzi cy'ubuzima bwacu ndetse no kugira imibereho myiza. Ariko si buri gihe byorohera buri wese. Kuryama agasinzira, gusinzira vuba ndetse no kubyuka wumva uruhutse kandi ufite imbaraga. Abenshi muri twe twibaza ibyo tuzakora umunsi ukurikiyeho, twibuka ibyatubayeho mu gihe gishize. Kandi duhangayikishijwe n'uko tugiye kubona amasaha makeya yo gusinzira. Ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gice tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. N'umunsi wa none nabateguriye inama zigera muri eshanu zagufasha gusinzira neza. Njye ubakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Psychologist. Uhereye ku ngaruka z'umunaniro w'akazi, amashuri ndetse n'umuryango, ugiye kugeza ku kwishyiraho intego zikomeye mu masaha ya nijoro, bigatuma ibyiyumvo byacu bitagira umutekano. Hari impamvu nyinshi zituma bigoye kugera ku masaha 7 yo gusinzira asabwa buri joro, nk'uko ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe kurwanya indwara n'ibyorezo CDC kibivuga cyangwa se kibisaba. Mu mwaka wa 2023 n'8 by'Abanyamerika bakuru basinzira amasaha 7 cyangwa se munsi yayo buri joro ku mpuzandengo. Ibi ngibi bigaragaza ko aba bantu babona amasaha makeya yo gusinzira. By'umwihariko 34% by'abagore ndetse na 35.4% by'abagabo ntibashoboye kugera ku masaha asabwa, mbese yayandi 7 hagati ya 7 n'8 hashingiwe ku myaka yabo. Mu bice bitandukanye by'Amerika ahazwi nka West Virginia, niyo yonyine yari ifite abaturage benshi batarengeje amasaha asabwa yo gusinzira. Bari ku kigero cya 42.8%. Naho Colorado ikagira amake cyane rwose, 29.3%. Ubushakashatsi bwakozwe mu 2016 bwanditswe mu kinyamakuru Journal Science Advance bwahaye ishusho ku buryo busanzwe bwo gusinzira mu bihugu 20 bitandukanye hifashishijwe amakuru yatanzwe n'amatelefone ayazwi nka smartphone. Iri shusho ryagaragaje ko ibihugu birimo Netherlands, New Zealand, Ubufaransa, Australia ndetse na Belgium cyangwa se nyine Ububiligi ari byo bihugu 5 byabonyemo abaturage benshi basinzira neza. Igihugu muri ibi ngibi byibuze cyari gifite impuzandengo y'amasaha 7 yo gusinzira buri joro. Gusinzira nabi byagiye bihuzwa n'ingaruka mbi z'igihe kirekire ku buzima bwo mu mutwe ndetse no ku buzima bw'umubiri busanzwe. Dushingiye rero ku by'uko Abanyamerika babona amasaha make yo gusinzira ugereranyije n'ibindi bihugu, reka turebe uburyo bwo gusinzira butandukanye bugenda bukoreshwa mu bice bitandukanye by'isi kandi bukaba bushobora gutuma abantu barushaho gusinzira neza. Uburyo bwa mbere ni uburyo buzwi nka inemuri. Ubu ngubu bukoreshwa mu Buyapani. Inyito inemuri mu Kiyapani baba bashaka kuvuga ko ari ukuba amaso kandi usinziriye. Ushobora kuba wibajije ute se ni gute waba amaso kandi usinziriye. Mu Buyapani gusinzira mu ruhame ntibihabwa agaciro gakeya nk'uko byakorwa n'Abanyamerika. Aha ngaha mu Buyapani abakozi bazwiho gufata agatotsi haba no mu ruhame, mbese mu materaniro agiye atandukanye. Nko mu materaniro agiye atandukanye mu buryo bw'imodoka zitwara abantu benshi mu biro, mu mihanda ndetse no mu masuzumiro, mu bice bigiye bitandukanye biteye imbere ndetse no mu nzu z'ibirori. Mu Japani ageze hose afata agatotsi gatoya rwose akisinzirira. Muri rusange ubu buryo bwa inemuri Abayapani babusobanura nk'aho ari uguhora uri hano nyine wiryamiye. Umuco w'Abayapani gusinzira ku kazi ntibifatwa nk'ikintu kibi, ahubwo birakundwa cyane kandi byemerwa nk'ikimenyetso cy'uko umuntu nyine akora cyane kandi akibanda ku musaruro. Niyo mpamvu arakora cyane hanyuma habonye akanya gatoya rwose akaba yasinzira. Aba ari mu modoka, yaba ari mu biro, aba ari mu gitaramo, yaba ari ahariho hose nyine atitaye ngo hari abantu benshi, afata umwanya agasinzira. Ubwo ni uburyo bwa inemuri. Buyapani ni kimwe mu bihugu bifite impuzandengo yo gusinzira amasaha make buri joro kubera iyi mpamvu
ibigo byinshi bitera inkunga abakozi babo ngo bafata gatotsi gatoya nyine mu masaha y'akazi kugira ngo byongere umusaruro kwibanda ku kazi ndetse n'umurava. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2021 bwasuzumaga inyungu zo gufata gatotsi k'amasaha make bizwi nka nap nk'akanapu nyine mu mikorere y'ubwenge. Bwagaragaje ko imikorere y'ubwenge y'abakozi ibafasha agatotsi mu masaha y'igicamunsi yari myiza kurusha iy'abataragatoye. Byavuye muri ubwo bushakashatsi bwagaragaje ko ibingibi byemezwa n'ubundi bushakashatsi bwagiye bukorwa bijyanye no gufata agatotsi mu masaha y'akazi kugira ngo umusaruro nyine wiyongere. Muri Espagne ho hazwiho uburyo bwitwa siesta. Kugira ngo siesta ni umuco wo kuruhuka benshi muri twe tuzi. Muri Espagne rero siesta bivuze agatotsi kandi bikubiyemo gufata ikiruhuko mu masaha yo hagati y'umunsi ukajya mu rugo ukajya gufata ifunguro rya saa sita hamwe n'umuryango nyuma y'akazi hanyuma ukaba wanatora agatotsi. Kugira ngo natwe mu Rwanda dukunze gukoresha akagaterime tuvuga ko tugiye nyine mu karuhuko ka saa sita. Abenshi muri twe twigeze kwibona dufite ubunebwe nyuma y'ifunguro rya saa sita. Biragoye cyane kuguma mu mimerere myiza igihe tutasinziriye neza ijoro ryashize, ariko agatotsi k'iminota 10 gashobora kugufasha kurenga ku bihe bibi by'umunsi ndetse no gufata amasaha ya ngombwa yo gusinzira. Ubushakashatsi bwakozwe bugamije kureba inyungu z'igihe gito zo gusinzira igihe kirekire nyuma yo kubura ibitotsi by'ijoro. Imyitwarire n'imikorere y'ubwenge byashyizwe ku bipimo bikurikira: abantu batagize agatotsi, abafashe agatotsi k'iminota 10 ndetse n'agatotsi k'iminota 30 nyuma yo kubona amasaha make yo gusinzira ijoro ryashize. Ibyavuye muri ubwo bushakashatsi byagaragaje ko nta mpinduka zabaye ku bantu batagatoye kandi hari bitaragezweho ku bantu bafashe agatotsi k'iminota 30, ariko byagaragaye ko habayeho impinduka zigaragara mu mwanya w'imyitwarire n'imikorere y'ubwenge yabonetse muri ba bandi batoye agatotsi k'iminota 10. Byemezwa ko rero gutora agatotsi kagufi gahagarika umuntu kwinjira mu bice bikomeye byo gusinzira. Kubera iyo mpamvu rero ushobora kubyuka utarinzwe kugerwaho n'imihindagurikire y'ubwonko ituruka mu gusinzira. Mu bihugu bya Scandinavia naho haba uburyo bugiye butandukanye bwo gusinzira. Muri ibi bihugu bya Scandinavia nka Norvège, Danemark ndetse na Suède, abashakanye baryama mu gitanda kimwe biyorosa amashuka atandukanye, umwe ye undi ye, ubundi bakaryama nta musego ndetse nta kuvurori. Uyu nguyu ni umwihariko w'uburyo bwo gusinzira muri ibi bihugu bya Scandinavia. Benshi muri twe twigeze kuryama tukazinduka kubera kumva dushyuhiwe cyane n'abo turyamanye. Kuryamana n'umufasha wawe bishobora gutuma wumva ushyushye cyane cyangwa se nyine ukonje bitewe n'impamvu z'uko washobora kukorosora mu ijoro ugakangurwa n'ubukonje, cyangwa se nyine akagushyiraho amashuka n'ibiringiti byose ugakangurwa n'ubushyuhe bwinshi. Umubiri wacu rero ufite ubwirinzi bwihariye ku kuba wumva ubukonje cyangwa ubushyuhe mu gihe dusinziriye. No mu gihe rero haba impinduka ntoya ku bushyuhe bishobora kugira ingaruka ku buryohe bw'igitotsi cyacu. Gukoresha ibiringiti bitandukanye bishobora gutuma kuryama mu buriri bumwe birushaho kuba byiza kuri bamwe. Niyo mpamvu muri ibi bihugu bya Scandinavia bimwe na bimwe ho bahisemo kubigenza gutya rwose, abaryamye ku gitanda kimwe bagahitamo gukoresha amashuka atandukanye ndetse bakirengagiza no gukoresha kuvurori cyangwa imisego kugira ngo babe bakwibonera agatotsi mu buryo butabagoye. Umunyarwanda we yaravuze ngo agahuga umuca kandi uwako. Nawe wazabigerageza ukumva niba byagukundira, ariko urumva ko byasaba kubiganiraho n'umukunzi wawe cyangwa se uwo mwashakanye. Hari ubundi buryo bwa sauna bumenyerewe muri Finland. Byaba bimeze gute urangije umunsi ukigira muri sauna ishyushye? Imyitozo y'ubuzima abantu benshi b'abanyafinilandi bo barayifashisha cyane kandi ikomeje gukundwa n'abantu benshi ku isi. Kujya muri sauna biraruhura cyane kandi bituma usinzira neza igihe cyo gusinzira. Ubushakashatsi bugaragaza ko 83.5% by'abafata sauna bavuga ko bagira inyungu zo gusinzira neza nyuma yo kuyifata.
ubwo bushakashatsi bwasobanuye ko sauni ishobora kugira uruhare rwiza ku buzima bwo mu mutwe. Urugero, gufata sauna bituma umubiri usohora umusemburo wa endorphine utuma umuntu yumva aruhutse atababara kandi ataruhanye ibitekerezo bibi. Gukoresha sauna kenshi bituma umuntu yita ku buzima bwe bwite agasohoka mu bice by'ubuzima bimugoye kandi bitera no kugira umwanya wo guhura n'abandi mbese mu gihe wagiye muri sauna. Izi nyungu zose rero zifatanya mu gutuma umubiri w'umuntu urushaho gusinzira neza iyo bigeze mu masaha yo kuryama. Mu gihe ukoresha sauna kugira ngo umubiri wawe ushake uburyo bwo kugenzura ubushyuhe bwawo, ni ngombwa kunywa amazi ahagije nyuma yo gukoresha sauna kugira ngo wirinde umwuma. Mu Bufaransa ho hari umuco wo kuryama wambaye uko wavutse. Mu Bufaransa ni kimwe mu bihugu bifite abaturage benshi bazwiho gusinzira neza, kandi byibuza 28% ku ijana byabo bagaragaje ko baryama bambaye uko bavutse. Nubwo hari ubushakashatsi buke kuri iyi ngingo, ubushyuhe bw'umubiri w'umuntu buragabanuka mu gihe asinzira kandi burazamuka iyo umubiri we ukangutse. Umurongo w'ubushyuhe rero ugenzurwa n'igihe cy'umubiri. Ushobora gusinzira neza rero nimba ubushyuhe bw'umubiri wawe bwagabanutse vuba. Kubera iyo mpamvu rero, niba ubyuka kubera ubushyuhe, kuryama wambaye uko wavutse bishobora kugufasha gusinzira neza. Ndimo ngana ku musozo, muri rusange kubona amasaha ahagije yo gusinzira bifite uruhare runini mu buzima bwiza kandi bifite umusemburo wo kubaho neza. Gukoresha uburyo bwo gusinzira butandukanye rero bishobora kuba bikwiriye ko wabigerageza bitewe n'uburyo wishimiye cyangwa se nyine wumva unyuzwe nabwo. Gusa jya ugisha inama muganga wawe niba ufite ibibazo byo kuryama cyangwa se niba wumva unaniwe cyane nubwo waba wubahirije amasaha asabwa yo gusinzira, kubera ko hari ibindi bibazo by'uburwayi cyane cyane ubwo mu mutwe bushobora gutuma gusinzira byanga. Yewe rimwe na rimwe hari n'igihe gukoresha imiti imwe n'imwe nabyo bishobora gutuma ubura ibitotsi cyangwa se ugasinzira nabi. Muri make hari impamvu nyinshi zishobora gutuma usinzira nabi. Ni ngombwa rero kugana muganga kugira ngo agufashe kumenya impamvu ibyihishe inyuma ndetse munarebere hamwe igisubizo. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Nimba wagikunze kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse ujye tubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo, twandikire muri comment. Ndabibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibandire. Ubaye ukeneye kugira uwo uvugana nawe, watwandikira unyuze kuri adresse cyangwa se ukanaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twashyizeho umunsi. Njye wakusanyirije ibi ngibi kandi wanabibagezagaho, ndi Muhire Psychologist. Nawe ubutamukira ikiganiro.